Mwaramutse bwana Shukurani. Mwaramutse. Turi mu gitondo cyo kuri uyu wa kane ni ku itariki ya 30 Gushyingo 2023 i Kigali mu Rwanda tuje ku isaha saa 11 z'igitondo. Nkaba nifuza kukubaza amakuru ingenzi agezweho by'umwihariko ajyanye n'imirwano ikomeye imaze iminsi iri kuba hagati ya M23 ndetse na FARDC. Muri iki gitondo byifashe bite? Muri iki gitondo ikiriho ni uko ngubu abaturage bakomeje guhura n'akaga gakomeye cyane cyane mu bice bitandukanye birimo Abanyatura. Kugeza ubwo rwose FARDC uyu munsi mu masaha y'ijoro ngo yagiye gutabara ariko bikanga. Yego, ibyo biri kubera mu bihe bice byo kwibasira abaturage. Ibice byinshi byo muri teritwari ya Rucuru niho harimo hariganza ibi ngibi, ndetse no muri teritwari ya Nyiragongo bimwe na bimwe M23 itarimo. Nibyo rwose Abanyatura bameze nabi, barimo barasoresha abaturage ndetse bakanabatera udutero shuma twa nijoro, bakabasahura ibyabo ndetse no kwiba inka zabo n'ibindi byinshi nyine bigirira n'abo baturage. Urumva ntabwo byoroshye, noneho bamara rero kugusahura ibyo byose ubigabana bikanga, kubera yuko abenshi bari kumwe n'aba FDLR, bamwe baritana ba mwana ngo bamwe ni Abanyarwanda, abandi ngo ni Abakongomani, bikarangira rero bakubitanye amasasu yo ku rwego rwo hejuru. None FARDC ubu ngubu yagiye gutabara rwose, niyo makuru ahari. Yego, uko gutabara byaba bikozwe ku mpuwe z'uko abaturage bari kubigenderamo cyane, uko babona ko aba Banyatura bashobora kumara na FARDC kabura abafatanya bikorwa? Ikiriho ni uko bimaze kugaragara yuko ahubwo abangaba bashobora kuzateza ibyago bikomeye FARDC, cyane cyane ko bashobora kuba ubwabo bamarana cyangwa bakigiramo mwiryane, noneho bakaba aribo bazatapa nyuma yaho. Kubera yuko n'ubundi n'aba FARDC bari kujya gutabara rimwe na rimwe, hari igihe biri kurangira basubiza basubirana inyuma, n'ubundi n'aba Banyatura baba barataye ibisasu. Yego, M23 yagaragaje kenshi ko kuba leta ya Kinshasa yahisemo gukorana n'imitwe yitwaje intwaro nta kabuza bizateza ikibazo gikomeye. Kuri ubu bikaba byatangiye kuba byaba ari isomo wenda biri guha FARDC. Ntabwo ari FARDC yonyine rwose yabivuze, kuko n'abaturage ndetse na mpuzamahanga benshi barabivuga mu bavuga iby'uyu mutekano. Ibyago byo biraba cyane rwose, no kuri FARDC bimeze nabi, kubera yuko nabo bari kugera igihe bakaba baraswa n'abo Banyatura. Kubera ko hari ikiri kubaho nk'ubu, aba FARDC na hano mu mujyi wa Goma bikabaho agahura n'Abanyatura batambaye iniforume, noneho baba batambaye iniforume FARDC kagira ngo ni abajura, noneho yajya kubafata cyangwa se kugira icyo bakoraho bikarangira barasanye ku rwego rwo hejuru. Urumva nayo itangiye kugira ibyago muri ibi bintu nyine. Yego, birumvikana. Mu masaha y'ijoro wari wambwiye ko rimwe na rimwe hanyuzagamo hakumvikana urusaku rw'ibiturika, bizaba bifite aho bihuriye n'imirwano imaze iminsi iri kuba? Yego rwose, ibyagiye biba kubera yuko kubera ku munsi w'ejo bisa naho n'ubundi M23 ibice byinshi yigaruriye, ariko nanone ntibimaremo aba FARDC ndetse n'abazarendo. Hari rero ayo masasu yagiye avuga cyane cyane hagati y'abazarendo barimo barapfiyo misoro ndetse n'ibyo batahuye bitandukanye, ariko hari n'udutero shuma turimo turagabwa kuri M23 mu bice bitandukanye yigaruriye ku munsi w'ejo. Ngira ngo ntabwo wenda twari twabigaruteho cyane, ariko hari nk'ibice rwose yigaruriye muri teritwari n'ubundi ya Masisi, hari ahitwa Rushoki, hari ahitwa muri Kamusa, hari ahitwa Karongi, sinzi nimba wenda ari ubwa mbere muhumvishije, hari n'ahitwa muri Rubari. Aho hose ni M23 yahigaruriye, ni mu bice by'inyuma bikikije n'ubundi ibice bya Mweso ndetse na n'iriya misozi y'inyuma ya Mushaki. Rero naho hagiye humvikana amasasu ku masaha y'ijoro, ntabwo byari byoroshye n'ubundi udutero shuma turimo turagabwa isaha n'isaha. Yego, mu makuru wampaye muri uru rukerera wambwiye ati muri Repubulika Iharanira ya Demokarasi ya Congo ku munsi w'ejo kuwa gatatu ku itariki ya 29 Ugushyingo, M23 yarasanye n'abacanshuro bari ku ruhande rw'ingabo za leta FARDC. Urakomeza uravuga uti amakuru y'iyi mirwano yabereye mu gace ka Kirurirwe Rubesheli
imasisi ehe mu ntara ya Kivu ya Majyaruguru. Andi makuru akavuga ko imirwano yabaye guhera ku isaha ya saa mbiri za mu gitondo mu duce twa Nyamitaba, Kisovu na Rukakarara. Ni mu gihe kandi wakomeje ugira uti umuvugizi wa M23 mu bya politiki Lawrence Kanyuka ku rubuga rwe rwa X ku munsi w'ejo yavuze ko FARDC n'abafatanyije bateye ibirindiro bakagerageza kuba bagaba ibitero kuri M23 ariko iza kwirwanaho. Wakomeje ugira uti Lawrence Kanyuka yagize ati guhera ku isaha ya saa mbiri za mu gitondo ku itariki ya 28 Ugushyingo 2023 FARDC FUDL n'abacanshuro n'indi mitwe bakomeje imirwano mu bice bya Kirorirwe ndetse n'ibice bihegereye M23 yirwanyeho irinda abaturage. Ni mu gihe kandi wakomeje uvuga uti kugeza ubu kandi biri gutangazwa ko mu nama y'abakuru b'ibihugu bemejwe ingabo za SADC y'Iburasirazuba SADC bagomba kuba baza muri iki gihugu nyuma y'uko ku itariki 8 z'ukwa 12/2023 ingabo za East African Communities zizaba zamaze kugenda. Ndibaza kuba naba bacanshuro ku mugaragaro batangiye kuza guhangana na M23 byari bimenyere ko kenshi usanga aba bacanshuro bakoresha ikoranabuhanga. Ntibyaba bigaragaza ko FARDC yamaze kuba yakitakariza icyizere cyo kurwana ari byo gusa, ahubwo harimo na bamwe batangiye gutekereza yuko kubo yari yarahaye akazi yongereye abandi ari nabo bishobora kuba ari nabo basirikare benshi twari tumaze iminsi tubona ariko tutazi ngo baravahe barajya hehe. Ikindi kandi gutsindwa k'urugamba rwa buri munsi nabyo biri muri bimwe byatuma abo bacancuro bongererwa nk'amafaranga noneho bakajya imbere ku rugamba. Ibyo ngibyo rwose byo turi kubikeka kandi biragaragara kubera yuko nanone Tshisekedi asa n'umuntu wahisemo intambara kubera ko nko mu bice yiyamamarijemo ku munsi w'ejo yongeye gushimangira yuko atazareka kurwana ngo ndetse ngo harimo n'abatangiye kumurega ngo arimo ngo aranga kubahiriza ngo uburenganzira bw'ikiremwa muntu ngo ariko ngo ntacyo biza ngo ntacyo bazabatwara. Ku munsi w'ejo rwose yavuze amagambo akomeye akomeye aho yari yagiye kwiyamamariza. Urumva rero akomeza n'ubundi kugaragaza urwango cyane ku bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda avuga nyine bijyanye n'ukwanga u Rwanda n'ibindi byose ndetse avuga no kuri Moise Katumbi. Urumva ntabwo byoroshye rero birashoboka ko rwose nabo bacancuro baba barimo barongerwa cyangwa se barongerewe amafaranga kugira ngo bagiye no ku rugamba kwitera. Yego, haba hari umusaruro bari gutanga cyangwa izindi nyungu bari kuzanira Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo? Ikiriho kigaragara na nyungu kiriho ni ibihombo gusa kubera ko M23 ikomeje kwigarurira udute dutandukanye n'ubwo wenda bisa naho bayiteze ko izafata umujyi wa Goma kugira ngo amatora atazabaho ariko ikagenda yisubirira inyuma ijya mu bindi bice nyine ndavuga itare kuri ibyo ifite ahubwo igenda ifata utundi duce tw'inyuma ku buryo bizagera igihe bagashiduka ahubwo M23 yigaruriye hafi Kivu y'Amajyaruguru yose basigaje gusa umujyi wa Goma kubera yuko bashaka kuzawitwaza. Nicyo kiriho, nta kintu rero kigaragara abo bacancuro bari kumarira rwose Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Yego, ni mu gihe umuryango w'ubumwe bw'Uburayi wamaze kuba wagaruka kuri gahunda yo kuba bahagarika gahunda y'indorerezi mu matora ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ibi byo byabishatse kuvuga iki kuba bahagaritse gahunda yo kureberera iki gihugu kitegura amatora? Ibi byo wenda biragoye bisa naho ubundi ku bindi bihugu wenda bifite demokarasi nzima byaba ari uguhereza uburenganzira igihugu ariko bamwe banatangiye kugira ubwoba ko baba babihagaritse kubera kutizera umutekano w'aya matora kuko biragaragara yuko hashobora kuzaba imvururu nyuma y'amatora cyangwa se mu matora nyirizina. Ntekereza rero yuko bifite aho bihuriye no gutinya umutekano muke ushobora kuzaba muri aya matora. Sinzi umuyobozi umwe mperutse maze kumva mu kanya kuri radiyo w'Umufaransa avuga ngo aya matora arimo ibibazo byinshi yo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ngo ndetse kandi yongera kunenga Tshisekedi avuga ngo Tshisekedi ikintu kibi cye kizamurangiza ngo ni umunwa we kubera ko ngo avuga ibintu bibi cyane. Urumva rero ubwo batangiye nabo noneho kubona yuko
hashobora kuzaba wenda ikibazo cy'umutekano. Noneho rero bakaba bavuga bati indorerezi zivuye mu bindi bihugu si ngombwa kugira ngo nyine atazagira uwasiguzi. Murumva ntabwo byoroshye. Yego, kugeza ubu ngubu abaturage bari kwakira gute imbwirwaruhamwe za Kisekedi by'umwihariko amagambo ari gukoresha muri ibihe byo kwiyamamaza? Navuga ko wenda biri kwakirwa mu buryo bubiri. Uruhande rumwe na bafite urwango insangano nyine barimo baramukomera amati rwose bakacura bakavuga, ariko nanone uruhande rwinshi cyangwa se imbaga nyamwinshi itekereza ibyiza, itekereza igihugu idashaka intambara, barimo baramufata nk'umuntu mbese wenda twavuga yuko utifuriza igihugu ibyiza. Ikindi kandi bakamufata, njyewe navuga ko bamufata nk'umusazi, kubera yuko ibyo avuga byose ntaho bihuriye n'ibyo umuntu uyobora igihugu yakabaye avuga. Kubera yuko umuntu arimo aritwaza abandi bayobozi bahanganye, arimo akagira akavuga gusa intambara, urumva uwo nguwo si urumva koko umuntu ufite ubwenge ntabwo yamushyigikira rwose. Yego, bishobora kuba bizamugabanyiriza amahirwe cyane rwose cyane biriho rwose, kubera ko urumva nimba abari muri opposition bose bagaragaza faiblesse ye, urumva ntabwo byamuhereza amahirwe. Ahubwo nyine abakoresha ukuri, abicisha bugufi, abashaka kwegera abaturage, ngira ngo nakubwiye ibyo Moise Katumbi yakoze ku munsi w'ejo rwose, nyuma y'uko hari umusore wo muri Asambure yiwe wishwe, Katumbi yagiye gusura umuryango we kandi umuryango ubona kuciriritse, arangije abwirane n'isi yose yuko ibi byago biri gukorwa n'ubutegetsi cyangwa se aya makosa ari gukorwa n'ubutegetsi bazayaregera kandi bazayaryozwa. Urumva uwo muntu atandukanye cyane rwose n'umuntu uvuga mu baturage hagati yishongora, avuga ibibi gusa, avuga ko nta wamukora, avuga ko ari we mubyeyi, avuga ibintu nk'ibyo gusa, byose byerekana ukwishongora no kwihagararaho. Biragaragara ko isaha iyo ariyo yose leta ya Kinshasa ishobora kwisanga mu majyi akomeye, ndetse muri iki gihugu hakaba hashobora kuberamo n'ubwicanyi ndengakamere, aho abahanga ndetse n'abasesenguzi mu bijyanye n'intambara n'umutekano bamaze igihe bagaragaza ko ibiri kuba birenze urugero byakabaye bibaho. Niyihe ntambwe ubona kuri ubu ngubu leta yaba iri gutera wenda mu rwego rwo gukemura iki kibazo nyuma y'uko impungenge zigaragajwe? Ngira ngo ahari nawe waba wari uri kwigizangana, kubera yuko ukurikije wenda amakuru duhora tuguha rwose bigaragaza ko nta bushake na buke igihe ifite yo gukemura ibi bibazo. Nta bushake na buke ejo, ngira ngo nakubwira udutero tumwa twabaye, uzi ko hari urusengero rw'abavuga ururimi rw'Ikinyarwanda cyane cyane abari mu bwoko bw'Abatutsi rwatwitswe bagasahura imitungo y'abaturage, ibyo byose bikozwe na Bazarendo, ariko ibyo byose nta kintu leta ijya ibivugaho. Urumva ntacyo rwose bari kubikoraho pe, ntacyo bibabwiye kubona Bazarendo bahora bateka imitwe abaturage, kubona babasahura, kubona babica, kubona bagira gute, ibyo byose nta kintu na kimwe bari kubivugaho. Yego, kuba izi ngaruka z'ibiri gukorwa na Bazarendo Kisekedi afata ko ari intwari, maze abahanga ndetse n'abasesenguzi mu bijyanye n'umutekano bakamunegura, ibi bikaba byatumye Major Uwingoma umuvugizi wa M23 atangaza uti Kisekedi ni umwana w'igitambambuga. Mu by'ukuri wowe ubibona gute, waba uri kwerekeza indeba kure hamwe na Uwingoma? Urumva ibyo yavuze ni ibintu bigaragara, ntabwo nigeze mbyumva neza ngo mbone uko yabivuga, ariko hari ibintu bye bigaragara. Na Kisekedi uburyo akoramo ibintu bye cyane cyane wenda tuvuge n'ibikorwa byo kwiyamamaza ubwabyo, bigaragara yuko ibintu abikora wagira ngo ntabwo ari umunyapolitike wanyawe cyangwa se wagakwiye kuba akora. Urumva ikintu cya mbere ko bafata kandi kindi ibibazo akabigereka ku banyamahanga, nabyo ibyo ngibyo ni ikibazo kimwe gihora kigaragaza ko ashobora kuba rwose ibyo akora byose atari feriye cyangwa se adafite mu by'ukuri uburyo bwiza bwo kugaragaza ibintu. Urumva ibyo byose ni bimwe mu bigaragaza nk'aho wagira ngo ni umwana. Ese wamenye ibyabaye ku munsi w'ejo ubwo yashakaga guca muri Centrafrika ariko bikaza kurangira indege ye ihindukiye kubera gusaba ibintu bidasobanutse?
Oya ntabwo twabimenye. Byarabaye rwose mu bice bimwe yaragiye kwiyamamarizamo muri Germany, noneho ashaka guca muri Central Africa, amaze guca muri Sierra gushaka guca muri Central Africa, hari indege ziwe ebyiri zagombaga enye nako zabanje kujyayo kugira ngo zimutegurire. Noneho we akiri mu kirere zigezeyo basanga ngo ni kibuga kirinzwe ngo n'igisirikare cy'u Rwanda, we yumva yuko ngo cyamugirira nabi, arangije akaba perezida Faustin yego aramusaba ngo mbifuza ko izo ngabo zirinda ikibuga cy'indege zihava. Undi aramubwira ati ahubwo ntiwirirwe ugera muri iki gihugu, n'izi ndege zose zahaguye turagusabye zihite zihava n'uwakandagire, kubera yuko abangaba turakorana nibo badufasha muri umutekano, ntabwo ari wowe watuma duhindura tati yacu. Tshisekedi ahindukiza indege baragaruka, n'izo ngizo zenye zose ziragaruka, abona kujya iyo ngiyo yore ni kure cyane nyine. Noneho birangira adacinjira ya bugufi kubera ibikorwa bye, ibyo byose urumva bitagaragaza koko umuntu ukora nk'ibintu nk'ibyaba. Yego, gusa bikomeje kugenda biba agaterera nzamba, ndetse kuri ubu ngubu wavuga ko niba ari gukina ibyo bakita ko ari iby'abana mu ruhande ndetse no mu mboni za wiringo, murumva ko ni ikibazo gikomeye. Wari umaze no kumpa andi makuru, urambwira ati M23 yigaruriye Rugarama n'inkengero zayo. Ni ubutumwa burebure wampaye. Kugeza ubu ngubu M23 ikomeje kwigarura bimwe mu bice bitandukanye. Mbere y'uko nza gusoma iyi nkuru unyandikiye mu buryo burambuye, ubundi urabona ibyo Bwana Bertrand Bisimwa aherutse gutangaza, haba habura igihe kingana gite ngo bibe, aho yavuze uti igihe kizagera leta ya Kinshasa kwingingira ibiganiro. Urebye byasaga naho bigeze ku kigero kinini, urumva nk'iyi mirwano ibaye uyu munsi niramuka itagize icyo ikora tukajya kumva tukumva M23 ifashe shake cyangwa se ikubise iriya gahunda yayishyize ku mirongo yo kwerekeza muri Kivu y'Amajyepfo, byaba bigeze aho noneho Tshisekedi rwose asaba ibiganiro, kubera yuko icyo gihe Goma yose yaba ari mu mazi abiri kandi umujyi wa Goma muri Kivu y'Amajyaruguru kubona udafite ubwisanzure, udafite ubuhahirane, ndatekereza byaba ari ikibazo gikomeye kandi isaha Tshisekedi yasaba kuganira. Gusa wenda kuko noneho ntabwo bikiri ibanga, Sadek yatangiye kugeza ibikoresho byayo muri Kivu y'Amajyaruguru, hano mu Burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yatangiye kubikusanya rwose mu cyumweru gitahizaza, wenda wabona ariyo yizeye. Ariko nayo abasesenguzi benshi barimo baravuga yuko ishobora kuzaza itarwana, ahubwo izaza ishaka yuko bakemura ibibazo mu mahoro. Yego, unyemerere nsome ubutumwa umaze kunyoherereza. Urambwira uti imirwano ikomeye yabereye mu bice bitandukanye, urakomeza uti yongeye kubura mu gihe leta ya Kinshasa yanze ibiganiro. Urakomeza urambwira uti imirwano yabereye mu gace ka Rugarama gaherereye muri teritwari ya Rucuru mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru, ikaba ari imirwano yatangiye ku munsi w'ejo ku itariki ya 27 Ugushyingo. Urakomeza ati ni imirwano inyeshyamba za M23 zari zihanganyemo na FRDC bafatanyije n'ihuriro ry'inyeshyamba zo muri Repubulika na Demokarasi ya Kongo, harimo FDLR, Mayimayi, Wagner Group, Imbonerakure z'u Burundi ndetse na Wazalendo. Usoza ubutumwa umbwira uti muri iyi mirwano byarangiye kuri uyu wa kabiri humvikanyemo imbunda nini n'intoya, bikaba rero byarangiye umutwe w'inyeshyamba M23 wigarura agace ka Rugarama ndetse n'inkengero zako. Urakomeza ati ibi bibaye mu gihe umutwe w'inyeshyamba M23 ukomeje kwiyegereza abaturage baturiye ibice bya teritwari ya Masina, Rucuru ndetse na Nyiragongo, aho rero bakomeje kubasezeranya gukora ibikorwa byazana amajyambere ko nawo witeguye kuba wabashakira umutekano. Kuba M23 ifashe ibice runaka byo ntago turi bubitinde, ahubwo Bwana Shukurani, ibikorwa by'amajyambere M23 iri gutegura ntibyaba bigaragaza ko igiye kuyobora ibi bice igihe kirekire, niba iri gutangira gupanga imishinga y'ahazaza. Ndumva ubwo butumwa bari watinze kubona kuko nari namukohereje ku masaha ya kumanywa.
ariko ibyo ngibyo byarabaye byo rwose ni muri tumwe mu dutero shuma nakubwiraga ku munsi w'ejo twagiye tuba ni uko byaje kurangira y'umuventura yigaruriye aho ngaho nyine noneho uko kijyanye n'ibikorwa remezo warumbajije ngo nari nkubajije kuba y'umuventura yatangiye kuba yagaragaza ko ishaka gukora imishinga muri ibi bice ibi ntibyaba bigaragaza ko nta gahunda ifite yo kuba yasubira inyuma niba iri gupanga gukora amaproje y'iterambere turabizi iterambere si ikintu wabyuka mu gitondo uhita ugeraho ariko n'undi nagwe mu ventura yigeze nari kuri imirwano yatangira agiye gushira imyaka ibiri nagwe yigeze nari mvuga yuko iteze noneho kuzasubira inyuma rero niyo mpamvu n'ubundi bikorwa ibikomeje niyo mpamvu ibikorwa n'ubundi ibona yuko ahantu ifite ni hanini kuguma gusa ari ukurwana badahumuriza abaturage ndetse ngo banabahe uburenganzira bwo gukora ibikorwa by'iterambere byaba ari nko gufunga ubuzima bw'abaturage niyo mpamvu barimo barasa nyine n'abakira gahunda ku murongo abaturage cyane cyane hari umutekano rwose barangije kwizera umutekano bakababwira mushyire ibintu kuri gahunda tugerageze kwiteza imbere ndetse no kwicungira umutekano ni nk'ibyo rwose kandi ikindi bisa naho ikigo y'amajyaruguru yatereranye ngira ngo murabibona kuba byonyine bo muri teritwari ya Masisi na Rucuro hazaba amatora ubwabyo abo baturage bameze nk'abatari mu gihugu ubwo se urumva wowe uri umusirikare cyangwa uri umuyobozi wenda ubona ubafite inshingano wabura kubapangira gahunda kugira ngo nabo bave mu bwigunge ni nk'ibyo ngibyo bari gukora yego ibyo mu ventura byose ibwira abaturage babyizera ku cye kigero mu buhe buryo ikigero rwose kiri hejuru cyane kubera yuko urebye n'inama yabaye hano ubwisanzure bari bafite rwose bwari ubwisanzure bwo ku rwego rwo hejuru kandi urebye n'abaturage bose bo muri ibi bice uwabaga atuye hafi ndetse n'abatuye kure bageragezaga kuza kumva ibyo muventura ibateganyiriza kandi bakabyishimira ngira ngo abenshi nimba mujya mukurikirana nk'abatuye ubunagana bavuga ibyiza byose bafite by'umutekano kubera ya muventura niyo mpamvu rero nanga y'abateritwari ya Rucuro ndetse na Masisi aho bafite rwose baba barangije gufata abaturage barabyemera cyane ku rwego rwo hejuru ariko bivuze ko hari n'abandi n'ubundi bayishinja kuba hari ibikorwa ikora bitari byiza twabonye muri kibumbe y'umuventura ishinjwa ngo yigaruye amazu y'abaturage bahunze n'imirima yabo ibyo nabyo ntabwo twavuga ko bitavugwa ibyo ngibyo biravugwa ariko ukurikije urwego biriho ntaho bihuriye n'ibyiza byose bakora kubera yuko nk'ibyo wenda sindi umuvugizi wabo ariko urebye umuturage iyo aje agahunguka cyangwa se akava mu bice yahungiyemo bamuhereza inzu ye ibi ngibi njyewe nkurikije wenda inyurabwenge yanjye mbifata nko kurindira umutekano abagiye bata bava mu byaha kubera yuko ntabwo uwuje ajya mu nzu ye rwose uwuje ajya mu nzu ye ajya mu bikorwa bye nta kibazo yego kuba hari amakuru yagiye angeraho avuga ko FARDC iri kubuza abaturage kongera gusubira mu byabo ibi byo byaba bivuze iki bakabwira ati niba muventura yaramaze gufata ibice mwari mutuyemo ntimwemerewe gusubiramo leta ya Kongo ibi bikora igamije iki bwana Shukurani ni ugukomeza n'ubundi guca intege uwo mutwe w'umuventura ndetse no kuzashaka ibirego bazayishinja mu bihe bizaza ibi ngibi ni ibintu bizabaho n'ubundi imyaka n'imyaka bazifata rero bashinze muventura kuba itarabahaye abaturage umudendezo kuba yaratumye bava mu byabo ni ibyo ngibyo bazavuga ngira ngo ibyo ngibyo ntaho bitandukaniye no kuba abahunga babima imfashanyo ndetse n'umuje kubaha imfashanyo bakamubuza kuzitanga cyangwa se bakabuza ko izo mfashanyo zibageraho kugira ngo bakomeze bagire ubuzima bubi noneho byose n'ubundi bizashyirwe ku mutwe w'umuventura njye mbona ariyo politiki iriho